Yesu ashimwe, waramutse neza. Uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, ukubera umunsi mwiza. Ubuntu bw'Imana buri kumwe nawe kugira ngo bugushoboze kandi bugushyigikire. Ubuntu n'imbaraga zirenze izacu zisanzwe. Humura rero, Imana iri kumwe nawe. Reka dufatanye gusoma ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma Zaburi ya 99 ndetse na Zaburi y'100. Kuva ku murongo wa mbere ngo: Uwiteka ari ku ngoma, amahanga ahinze imishyitsi, yicaye ku bakerubi, isi iranyeganyega. Uwiteka muri Siyoni arakomeye kandi ari hejuru y'amahanga yose. Bashima izina ryawe rikomeye riteye ubwoba, niwe wera. Imbaraga z'umwami zikunda imanza zitabera, ni wowe ukomeza ibitunganye. Imanza zitabera no gukiranuka ni wowe ubikorera mu Bayakobo. Baracyavuga gukomera kw'Imana n'imbaraga z'Imana n'ubutabera bwayo, cyangwa se no kurenganura kwayo. Kuva ku murongo wa 5 ngo: mushyire hejuru Uwiteka Imana yacu, kandi musengere imbere y'intebe y'ibirenge bye, niwe wera. Mose na Aroni bo mu batambyi be na Samweli wo mu bambazaga izina rye, bambazaga Uwiteka akabasubiza. Yababwiriraga mu nkingi y'igicu, bakitondera ibyo yahamije n'amategeko yabategetse. Uwiteka Mana yacu warabasubizaga, wari Imana ibabarira nubwo wabahoraga ibyo bakoraga. Mushyire hejuru Uwiteka Imana yacu, musengere ku musozi we wera, kuko Uwiteka Imana yacu ari uwera. Barimo baravuga imirimo y'Imana ariko nabo Imana yakoranye nabo. Ndakwifuriza kuba mu rutonde rw'abantu bafitanye n'Imana amateka, bafitanye n'Imana imirimo n'ibikorwa bizakomeza abandi bera bo mu gihe cy'inyuma yawe, bagukurikiye, bakureberaho, yaba ba none cyangwa niba Kristo atari yagaruka gutwara itorero n'abandi bazizera hanyuma, ubuzima bwawe bukazaba igihamya mu buzima bw'abandi benshi. Zaburi ikurikiyeho y'100 ngo: Zaburi yo gushima. Mwaba ari mu isi yose mwe, muvugirize Uwiteka impundu, mukorere Uwiteka munezerewe, mumuze mu maso ye muririmba. Ni zaburi irimo gushima kandi abantu benshi bayifashe no mu mutwe, ariko reka wumva aka karongo ka kabiri: mukorere Uwiteka munezerewe. Biragatsindwa n'Uwiteka gukorera Imana tugononwa cyangwa se twarabihiwe. Hari hishurirwa umwami Imana isuka mu mitima yacu, tugakorera Uwiteka n'umunezero mwinshi. Ese bivuga ko imirimo y'Uwiteka yo itavuna cyangwa se itagora cyangwa se itatinda kubona umusaruro? Ibyo byose bibaho, ariko hari hishurirwa ryo kumenya Kristo uwo ari we, icyo yakoze ku musaraba, bigutera kumva nta ibintu byose wakora bigomba kuba bifite aho bihuriye n'ubugingo buhoraho bw'abantu, bifite aho bihuriye n'ubutumwa bwiza. Waba ucuruza, waba wigisha, waba uvura, waba uri mekanisiye, waba ukora umurimo uwo ari wo wose, ariko kubera ihishurirwa wagize kuri Kristo n'icyo yakoze ku musaraba n'icyamuzanye, bigatuma ibyo ukora byose bifite aho bihurira n'ubutumwa bwiza. Mukorere Uwiteka munezerewe. Ndakwifuriza gukorera Imana unezerewe, icyo ukora cyose ukagikora unezerewe, ariko kandi harimo ikintu kiguhuza n'ubugingo buhoraho bw'abantu, n'ibintu bya nyuma y'ubu buzima, n'ubuzima bwa nyuma y'ubu ngubu. Ngo mumenye yuko Uwiteka ari we Mana, niwe waturemye natwe turabe, turi ubwoko bwe, turi intama zo mu cyanya cye. Mwinjire mu marembo ye mushima, no mu bikari bye muhimbaza, mumushime musingize izina rye. Mwinjire mu marembo ye mushima, muhorane ishimwe mu kanwa kanyu, no mu bikari bye muhimbaza. Biragaragara ko ari zaburi bavuga barimo bagana mu nzu y'Imana, ariko ibi ngibi byakubera ubuzima bwa buri munsi. Ku murongo wa 5 ngo: kuko Uwiteka ari mwiza kandi imbabazi ze zihoraho iteka ryose, umurava we uhoraho ibihe byose. Ibi ni ukuri, niko Imana yacu imeze. Reka bihinduke bizima, bihinduke ibifatika mu buzima bwawe. Ishimwe ry'umwami rigiye gucika umutima wawe, riguhore bugufi, ukorere Uwiteka unezerewe, uramye Uwiteka ibihe bitarangira. Mu myaka Imana igutije yuzuremo amashimwe. Ibyo bintu Umwuka Wera bikorera muri twebwe, umunezero w'agakiza ukatwuzura, ibyishimo duhabwa n'Umwuka Wera bikaba umugabane wacu. Niba byarabaye umugabane w'abandi bera, w'abandi bizera, nawe byaba umugabane wawe. Ntube mu rugendo rw'agakiza ariko umutima wawe warabihiwe. Kandi gukira k'umutima ntibivuga ngo ibibazo by'isi byose byarangiye. Oya, Umwuka Wera ajya abikorera muri twebwe, kuko ikibazo kimwe nikirangira hazaza ikindi. Hano ni ku isi, hatabaye ibibazo twaba twarageze mu ijuru, ariko imbaraga z'Imana zijya zikorera muri twebwe, tukabigira tutigirisha, tukagira umunezero w'agakiza, atari ibyo twigira cyangwa ibyo twigana cyangwa idini cyangwa kurenzaho cyangwa kwigirisha. Oya, umwami Imana abikorera imbere muri twebwe. Ndagusabira ubwo buzima, ndagusabira iyo mibereho. Urakoze kuba mu ijambo ry'Imana, ugira umunsi mwiza. Urakoze.